Hello, hello, hello guys, mumeze mute? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ukuntu wakoresha megabyte z'ubuntu, kandi izo megabyte akaba nta ngaruka zakugiraho. Wowe icyo usabwa ni iki? Reba iyi video paka irangiye, ukande subscribe, like, share, comment, ubundi wikomereze. Tudatinze rero, tugiye gutangira turebe ukuntu wakoresha izo megabyte z'ubuntu. Urabanza ufungure data, numara gufungura data uze kuri browser yawe, ka tujye kuri nuza kuri Play Store cyangwa App Store bitewe na telefone ufite. Ukigera kuri Play Store uraza kuri search, nugera kuri search usearchinge XamVPNet. Nurangiza usearchinge, bakiguha baraguha application nyinshi, ariko iyo urahitamo ni application imeze gutya, iyi ya mbere muri kubona hano hejuru yanditseho 5G. Njyewe ndayifite, muri kubona ko ari installed. Wowe icyo urakora, urakanda kuri install, numara gukora kuri install usubire inyuma uze uyishake, dore ngiyi hano hasi cyane, ngiyi. Nimara gufunguka witonde neza utegereze video, utegereze app irafunguka imeze gutya. Bo urakanda hano ku ruhande hano handitse start, bino byo hejuru bihite bivamo, ibi bintu byiromanitsemo urabona ko bihise bivamo. Bo uraza hano hejuru, aha hejuru muri kubona handitse hari idarapo ry'igihugu, ukande hano hari idarapo ry'igihugu, nurangiza ukande aha hejuru aha mu nguni handitse ngo off, rino jambo ry'umutuku ryanditse off, ukandeho rihite riba on. Okay, muri kubona ko hano hahise haza umubumbe w'isi. Umanuke hepfo ha kabiri ukandemo hagati, nurangiza baraguha ibintu byinshi, urazamuka uzamuke nturambirwe, uzamuke witonze witonze witonze. Tugiye guhitamo igihugu turayinstalliramo, urabona hano hari Rwanda ariko ntabwo twahashyira, turaza twishyirire hano muri Airtel, hano handitse ngo Rwanda Airtel free to, aha ngaha handitse Airtel free, Airtel Rwanda, Rwanda Airtel kabiri, ukandeho. Nurangiza icyo urakora, uraza ukande hano handitse start, utegereze. Murabona hano hari 68, aha hirya nanone hari akantu kamanuka hakaba hari, urabona ko hiteye tayari. Ubu ngubu megabyte ntabwo baziduha uretse gatoya. Murabona ko rya gambo ry'inuza, ibi ni ibintu bari kwamamaza. Rino gambo ahari umutuku habaye icyatsi. Ubu ngubu megabyte baziduhaye, twajya kuri YouTube, tukajya kuri TikTok, hose hose tukajyayo. Icyo ukora bamaze kuguha gutya, bamaze kukwereka gutya, hano biri kubara ku mpande na hano biri kubara, uraza ukande ino buto yo mo hagati yo kubikuramo, ubikuremo. Numara kubikuramo tayari ubu ngubu byarangiye, wajya kuri TikTok ukareba video, wajya kuri YouTube ugasearchinga ugakurura amafilime, batanga megabyte nyinshi wazikoresha ukarambirwa, wareba ibintu byinshi rwose, aba ari mega nyinshi. Video yacu n'ahangaha irangiriye, kanda subscribe, share. Comment kugira ngo video tuzakora undi munsi itazagucika. Ciao ciao.